Uwitwa Lionel Messi akomeje kwereka isi yose ko ari we mukinnyi igomba gutekerezaho no kureba. Ibi Lionel Messi abikoze mu mukino batsindagamo ikipe ya Misiri cyangwa se Egypte, aho bayitsinze ibitego 3-2. Lionel Messi nk'umukinnyi kapiteni cyangwa se umukinnyi utwaye abandi yishyuye igitego cya kabiri muri situwasiyo igoye cyane, dore ko ikipe ya Misiri yari yaparitse ikintu bita bisi inyuma urukuta nk'urwa Yeruzalemu. Nk'uko bubatse piramide niko bari bubatse defense yabo. Ugiye kureba amashoti yabaye blocked cyangwa se yakuwemo n'abasore ba Misiri ni menshi cyane. Gusa uwitwa Lionel Messi nyuma y'uko uwitwa Cristiano Romeo atsinze igitego cya mbere bikaba 2-1, Lionel Messi nawe nk'umukinnyi w'umuhanga isi ifite kugeza aka kanya ahise yishyura igitego cya kabiri. Yahise yishyura igitego cya kabiri yiruka cyane. Igitego yatsinze ni igitego yatsindishije akabombamore. Abantu barebye match bayibonye neza. Lionel Messi iki gitego gihinduye amateka kuri we, dore ko kibaye igitego cya 8 atsinze muri iki gikombe cy'isi, ndetse kigakomeza gutuma ayobora abandi ba rutahizamu bose bo mu gikombe cy'isi. Lionel Messi ahagaze ku bitego bye 8, aho arusha igitego kimwe Kylian Mbappe, akarusha igitego kimwe uwitwa Erling Braut Haaland, ndetse akarusha ibitego 2 uwitwa Harry Kane. Iyi match kugira ngo abantu babyumve neza, mbere na mbere mubanze mukore subscribe, mukore like, mukore na share. Lionel Messi ni umukinnyi udasanzwe muri Argentine. Lionel Messi ni umukinnyi ikipe ya Argentine yubakiraho. Lionel Messi ni wa mukinnyi uhusha penalite ukabona bagenzi be ntago bacitse intege, imbaraga ziracyari zose. Lionel Messi ni wa mukinnyi utajya upanika mu kibuga, ni wa mukinnyi ubona ko aho aba yizeye ko isaha n'isaha aratsinda igitego. Lionel Messi yawushije penaliti, match irakomeza. Match yageze ku munota wa 80, ikipe ya Misiri ifite ibitego 2 ku busa bw'ikipe ya Argentine. Mu mboni z'abantu benshi bari kure umupira bari batangiye kuvuga ko kera kabaye ikipe ya Argentine ndetse na Lionel Messi bakurikiye uwitwa Cristiano Ronaldo. Abenshi bari batangiye gusebura bavuga ngo amagambo yavuzwe kuri Cristiano Ronaldo na Messi agombe avugwe. Benshi bari batangiye gutegura video barashyira hanze match irangiye. Gusa yamana ikunda Argentine bakunda kwita Albiceleste, kipe ya Argentine bakunze gutazira Albiceleste, igitego cya mbere cyatsinzwe na Cristiano Romeo cyatumye biba 2-1, cyahaye imbaraga Argentine mu buryo budasanzwe. Noneho bihurirana nuko uwitwa Lionel Andreas Messi ari mu kibuga. Nge n'ababeshye Lionel Messi, Cristiano yagize umwaka unatwara ikisi, gusa kudatwara ikisi kwa Cristiano Ronaldo byahise byemeza 100% ko Lionel Messi ari we mukinnyi mwiza uzahoraho mu mateka y'isi, kuko nta gikombe gishoboka atatwaye. Lionel Messi yishyuye igitego muri situwasiyo igore mu badefenseri 3. Umupira uragarutse bawubrotse, uragaruka nk'uko nabibabwiye, urukuta Misiri yarakinye defense, umva na shoti yageraga ku izamu. Lionel Messi akubisemo ishoti yihengetse n'agatsitsino, umupira uragenda ukubita poto ujya mu izamu, baba barishyuye. Misiri gusa nayo yakomeje gupusa, irapusa, ariko Lionel Messi kabisa n'ikipe ye birangira kabisa Misiri bayibwiye bati itahire. Lionel Messi kabisa ni umukinnyi isi itazigera yibagirwa. Lionel Messi ubu mu gikombe cy'isi ahise agira ibitego 21, ahise arusha ibitego 3 witwa Kylian Mbappe, kuko Kylian Mbappe we afite ibitego 18. Lionel Messi assist, abantu babyibuka, yatsinze anatanga assist. Igitego cya mbere cyatsinzwe na Cristiano Romeo ni pass ya Lionel Messi. Lionel Messi akomeje kuba Lionel Messi mu mitwe y'abantu. Abantu babuze amahoro kubera Lionel Messi, ibinyamakuru byanditse impapuro zenda gushira kubera Lionel Messi, ibintu birakomeye cyane.
gusa byakanika byagira ute Lionel Messi yerekanye ko ari we mukinnyi kuri iyi si w'umuhanga, yerekanye ko ari umukinnyi ugifite imbaraga zo gutanga ibyo agomba gutanga. Mbere yaho gato Lionel Messi hari ahantu yacenze asa nk'ugana muri koroneri gato, atanga pase kwa Lautaro Martinez, aryama azi ko uwitwa Lautaro yashyizemo igitego, arebye abona umupira wagiye hanze. Lionel Messi ava mu kibuga nyine ubona ko 100% ibyo yakombaga gukora yabikoze. Ni match kabisa ishimishije Lionel Messi ndetse n'abakunzi bose ba Argentine, dore ko Lionel Messi match irangiye yaranzwe n'amarira menshi cyane, yaranzwe n'amarira menshi cyane, ariko ashimira abasore b'ikipe ya Argentine, buri wese ku ruhande rwe amubwira ati kabisa iyi nsinzi ni insinzi tutazigera twibagirwa mu mateka y'umupira w'amaguru. Lionel Messi match ikurikiyeho azakina n'ikipe irarokoka hagati y'Ubusuwisi ndetse na Colombia. Lionel Messi izarokoka niyo bazahura. Lionel Messi kandi ikindi wamenya muri iki gikombe cy'isi nuko n'ubundi pase yatangaga n'ubundi niyo yamugeraga uwatanze pase nyinshi mu gikombe cy'isi. Lionel Messi imibare ye iraremereye. Lionel Messi abamukunda mujye mwicara mwigurira akantu, mujye mwicara mwishime. Imana yabahaye gukunda umugabo ukunditse, Imana yabahaye gukunda umugabo w'umuhanga, Imana yabahaye gukunda umugabo ukubiyemo ibintu byose. Lionel Messi ni wa muntu uri hambo, ni wa muntu kabisa uri hambo, uri karume, ni wa muntu nyine w'umuyobozi, ni wa muntu bigenda nabi akavuga ati twagiye bagabo birashoboka. Abantu barebye match babibonye, Misiri yabakubisemo igitego cya kabiri, Lionel Messi akavuga ati dupuse dushyiremo imbaraga biracyashoboka. Lionel Messi kabisa twemeye. Lionel Messi azi umupira, twemeye. Yego Cristiano nawe yaratsinze ndetse afite ibitego byinshi muri kariyeri arusha Messi, ariko Messi yakomeje kuba isireri mu mitwe y'abantu. Lionel Messi rero kabisa dukomeze tumukunde, dukomeze kabisa tumurebe muri iki cy'isi nawe imyaka arimo arakura. Abantu rwose mufite amahirwe yo kuba mukira Lionel Messi mumurebe, kuko umupira wose ukubiye muri Messi. Ikintu cyitwa finishing, ikintu cyitwa dribble cyangwa se gucenga, ikintu cyitwa patience, kwihangana, Lionel Messi ibyo byose bikubiye muri we. Mukore subscribe, mukore like, mukore na share. Andi makuru yose n'ubundi ni hano nk'ibisanzwe kuri DC Sports TV.